Okay, ubushize naberetse website ebyiri ushobora gukora amafaranga. Uyu munsi ndashaka kukwereka website noneho ushobora gukora amafaranga ukina games gusa, cyangwa se ureba ama YouTube videos. Ushobora kureba video kuri YouTube ukishyurwa, ushobora gukina game kuri YouTube bakakwishyura. Ni website ariko ikagira na application yo muri telefone, ku buryo ushobora gukora amafaranga ahantu hose waba uri. Uru rubuga barwita TimeBucks. Uru rubuga icyiza cyarwo, ushobora gukorera ahantu hose uri, aho waba uri hose ku isi hose. Ni icyo ukeneye ni internet gusa. So ushobora kwishyurwa ukina game, ushobora kwishyurwa ukina na ureba ama video kuri YouTube. Bo iyo urusuye bagusaba gusigninga up nk'izindi mbuga zose, noneho ukaverifiya na account yawe, bakwishyura binyuze muri PayPal cyangwa se n'ubundi buryo. Hari ubundi buryo bugiye buri, ariko kenshi nabonye ari PayPal bakoresha. Noneho icyo ukora, haba hari n'andi matask. Hari task nk'iyi, nko gukora amasurvey, nabyo biriho, cyangwa se nko kujoininga ama Telegram channel, ukaba wagenda ukorera amafaranga make make. So uko ukora cyane ni kubona amafaranga menshi. Amafaranga kuri buri task akenshi ntabwo aba ari menshi, aba ari amafaranga make, ariko aba ari task no imara akanya gato. Aba ari nka task ushobora gukora mu minota 2, 3. So iyo ufite akanya rero ukaba wakora task nyinshi, uba ushobora gukorera amafaranga menshi.